inshuti za family pillars zimudukurikira muri hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda turabasuhuje abakomeje kudukurikirana kuduha ibitekerezo gusangiza abandi ibiganiro byacu abakomeje kutugira inama z'ukuntu twakwaguka turabasuhuje kandi tuyifurije amahoro y'Imana mu miryango yanyu uyu munsi rero murabizi ko twageze muri fiancée muri cya cyiciro cy'abantu bari kwitegura kurushinga abantu bahanye isezerano ko bagiye kubonaho umugore n'umugabo uyu munsi rero tugiye kubaganiriza ibintu bitatu bishobora no kuziyongera ariko turavuga kuri bitatu udakwiye gukora kubera fiancée muri make ni amakosa hari amakosa abantu bakora kuko bageze muri fiancée mbese sinzi rekanze tubivugeho ibintu bitatu udakwiye gukora kubera fiancée ikintu cya mbere imibonano mpuzabitsina mu biganiro tumaze igihe dukora harimo byo kurambagizanya cyangwa se bivuga kurambagizanya twabwiye ko n'undi gukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu mutarabana ari bibi tubagezaho n'ingaruka zabyo ariko noneho abantu benshi tuzi ko hari ubwo iyo habayeho iki gikorwa cyo gusezerana ko abantu bazabana nk'umugore n'umugabo kubyemeranwa cyangwa se ku muntu umukobwa bamutereye ivi cyangwa se umuhungu yateye ivi umukobwa yambaye impeta ya fiancée ngira ngo hari icyizere cyangwa se kwizerana bimaze kwiyongera noneho umuntu abaza aho yerekeza bigatuma ashobora kumva ko rwose noneho niba yari yarifashe ako kandi ashobora kwirekura nta kibazo bagakora imibonano mpuzabitsina buri wese aba yumva mugenzi we yabaye nk'umugore undi yabaye nk'umugabo we muri make icyizere kiba cyazamutse nibyo rwose icyizere kiba cyazamutse ariko kuko mu biganiro by'ubushize twabonye ko mu bikorwa muri fiancée mu bikorwa by'ingenzi bikorwa mu gihe abantu bageze muri fiancée haba hakirimo kumenyana byimbitse hakirimo kumenyana n'imiryango hakirimo gutegura urugo no gutegura byinshi tugenekere cyangwa se tubivuze mu ncamake wasanga rwose imibonano mpuzabitsina idakwiye kugira umwanya mu gihe abantu batarabana kuko n'umukobwa imibonano mpuzabitsina ntabwo ubushobozi bwo kwiga kuri bya bindi byose twabonye ugomba kwigaho uhita bugabanuka ntabwo uki bufite none se nawe mbwira ukuntu waba wamaze kurana n'umuntu mu gitanda wenda mwana manye weekend cyangwa se bya byose mwahuje amarangamutima ndetse n'umubiri byose hanyuma warangiza ngo ugiye kumwigaho ngo umenye amateka ye byimbitse ngo umubaze imitungo afite kandi mwamaje kwihuza aho ngaho ni handi umuntu agera ugasanga umukobwa wese yamutera inda kandi murabizi ko fiancée idasobanuye gukwe mu gitondo ugasanga niyo mwateganyaga kujya guhura n'imiryango kuko muzi ko si imiryango ijya yanga cyangwa se yanga kwishimira itishimira abakazana cyangwa abakwe mu gihe habaye icyo kintu cyo kutishimira umukazana cyangwa umukwe kandi mwaramaze gukorana imibonano mpuzabitsina ishobora no kuba yavuyemo umwana mwasamye mwabigenza muti mu by'ukuri ntabwo igihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina kiba cyari cyakagira n'ubwo fiancée yaba yatangiye ndabinginze ushobora no kuvuga uti sewe nuko ntari isugi byarangiye oya nubwo ibi ntabwo ari ikibazo cy'ubusugi nubwo utari isugi ariko ushobora guhagarikira aho ugeze tuvuga utereka mbe ndetse mbanze mwigeho hato ntabwo mu mutego none se utekereza ko niba mumaze igihe mugira ibyo mukorana kuri izo gahunda zo mu buriri mukaba mwakoreshaga uburyo bwo kwikingira ubungubu uzongera ubikore kandi wumva nyine kwizerana byazamutse icyizere cyazamutse turabinginze ndabinginze niba hari ukurikira inama zanjye iki kintu acyumve kandi nutacyumva nyine uzabona ingaruka zishobora kuba zitari wite zigaragara nk'aho ari nini cyane ariko nagira ngo mubwire ko umuntu mwakoranye imibonano mpuzabitsina yitwa fiancée wawe bigoye gukomeza kugira imbaraga zo kumwigaho byimbitse ushobora kumwigaho nyine uca hejuru kandi ugeze mu rugo birakugaruka wa muntu mwararanye mu buriri amarangamutima aba yazamutse nta nubwo uzumva ko agira umujinya nibwo uzasanga washakanye n'umuntu narisisite ngira ngo ijisho mumaze kurimenya ba bantu bikunda bikabije ugasanga niwe mwashakanye kandi yaba ufite umutima uri hamwe ufite amarangamutima asanzwe atari utageze muri izo gahunda zo mu buriri dore ko zizamura n'imisemburo cyane
wari kuba wabibonye ukamenya niba wiviramo muri make gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu mutarabana bishobora gutuma utabona bya bimenyetso biburira bikuburira ko ukwiye kuva muri uwo mubano burya no muri fiance hano bashobora gutandukana mu gihe ubonye ibintu bitagenda neza kandi kubibona najyaga ngiraga ihame najyaga nkavuga nti umuntu mudakundana ntiwamumenya niyo mpamvu ugomba kujya mu rukundo ari ukagenda uri maso kugira ngo ugire ibyo umenya bikwemeza niba ukomeza cyangwa se uvamo rero mwirinde gukorana imibonano mpuzabitsina n'abafiance banyu nubwo yaba yakwambitse impeta ntabwo bisobanuye ko mwamaze gushyingirwa ntaragukwa nturakwa ntimurakora ubukwe ntimurajya mu rusengero ntimurajya mu nzu y'Imana mube muretse gato imiryango ibanze imenya ni hato udasanga mwaryamanye kandi muhuje isano muzi ko n'abantu bajya bahuza imiryango ugasanga burya bafitanye n'isano ugasanga nubwo bamaze imyaka ingahe mukundana nuko imiryango yanyu itari ibizi ariko burya umwe ni mubyara w'undi umwe ni musaza w'undi cyangwa umwe ni mushiki w'undi kwa se wabo ugasanga amasano ayisahura kuko imiryango mwayihuje niyo mpamvu usanga n'ababyeyi iyo umuntu agiye kwerekana umukunzi w'iwabo bakoze ngo uri mwenende nayibaza nko muri kino gihe muri 2022 umuntu akaba umubyeyi akakubaza ngo uri mwenende mwenende ushobora kuvuga se ngo baramumenya ariko uzare abantu benshi babivuga akenshi iyo uvuze umubyeyi hari igihe rwose ujya kumva baramenya ukumva aramumenya runaka kuko uri umusozi uyu n'uyu ugasanga aramumenya kuko yumvise igisekuru buriya abanyarwanda baraziranye cyane rero mwirinde n'ukuri utazasanga waryamye na mushiki wawe cyangwa na musaza wawe kandi ubwo butazataha harimo menshi n'ubwo budataha kandi wari wambaye ya mpeta rero mwitonde ikindi cya kabiri rero ni ukuvanga umutungo abantu benshi bamaze kwambara iriya mpeta ya fiance cyangwa se bamaze kwemeranywa ko bazabana batangira kuvanga umutungo abafunguza konti imwe bose bagashyiraho amafaranga ngo barimo gutegura ubukwe n'urugo bagatangira umuhungu yagura ikibanza kandi kishaho umukobwa kandi bataranasezerana gusa bagiranye isezerano ryo mu mutima mbese ugatangira umukobwa cyangwa se umuhungu ugasanga imodoka mbese ugasanga mwahuje umutungo kera ibyo bintu ntabwo ari byiza ntabwo ari byo umunsi mukuru cyangwa se iki gikorwa cyabaye cyo kwambikana impeta cyangwa se cyo kubwirana ko iki gikorwa cyabaye cyo kubwirana cyangwa cyo gusezerana ko muzabana nk'umugore n'umugabo ntabwo kibemerera guhita muhuza umutungo kuko buri wese aracyari ukwe aracyigenga aracyibeshaho ushobora kumuha ubufasha ushobora kumusurusha kugira gute ariko mwirinde muri iyo byaje imitungo yabyajemo nayo amategeko agenga imitungo mwirinde mwaka byaramwe abantu benshi byagiye bibabaho ugasanga mu bibaye ngombwa ko mutandukana ariko wa mutungo ntugihari kuko yarawukoresheje cyangwa se ugasanga aragukwebye yabikuriye yakuriye inzu yakuriye ubutaka yakuriye imodoka yakuriye amafaranga ya kontese ayitwarira ugasanga nyine bikubereye ibibazo mwirinde iri ni ikosa abantu bajya bakora icya gatatu ndi wite nanarekereraho ndahita nsorezaho ni uguhagarika imishinga yawe wakoraga urugero ugasanga umukobwa yigaga cyangwa se n'umuhungu yigaga cyangwa se yakoraga ubucuruzi wenda butarakomera ariko uko abonye umukunzi we wenda we yarafatishije kandi bagiye kubona nk'umugore n'umugabo agahita ahagarika ibyo yakoraga kuko bagiye kubana ibyo nabyo ntabwo ari byo impamvu ndi kubasobanura ni uko twabonye mu biganiro by'ubushize ko iyo abantu bageze muri fiance baba bagifite ibindi bintu byo gukora bigera muri bitanu narabisobanuye biriya bintu rero ntabwo wabikora mu minsi ibiri cyangwa mu minsi itatu cyangwa mu cyumweru kimwe biba bisaba umwanya ntabwo ari imyaka myinshi ariko nanone igihe bisaba ntabwo wakabaye ukimara wicaye waretse kwiga waretse ubucuruzi wakoraga waretse imishinga yawe waretse ibyo watekerezaga ngo kubera ko wabonye fiance no rero ndabagira inama mbinginga ngo ayo makosa ntimuzayakore imitego ntimuzayigwemo kuko na nyuma yo kubana bibagiraho ingaruka ugera mu rugo ugatangira kwibaza kuki nabiretse iyo mbigumamo ukabura aho uhera wongera gukora ibyo wakoraga wagera mu rugo niba wahagaritse ishuri ugasanga ubuze aho uhera usubira ku ishuri kuko amafaranga wari ufite wayakoresheje mu ishuri wakoresheje mu bukwe kandi mu byo mwateganyaga kuzabaho mu rugo wenda ntimwanapangire iryo shuri kuko ejo rihagarika kubera kumva imyiteguro y'ubukwe nyine irimbanyije ndabinginze ubukwe ni bwiza urugo ni rwiza ariko ni byiza kujyamo witeguye ukajyamo utuje nta bintu by'imitwaro ujyanyemo nibyo byiza.
rero reka mbashimire mbifurize ibihe byiza nizeye ko ibintu ari bitatu imitego mutazayigwamo iyi ni imitego tugomba kugwamo nubwo waba watangiye fiansaye imana ibarinde nijizerekanye n'imaye nkuko busanzwe gahunda zone za family pirazi bigaruye bya family pirazi turi kubaka umuryango murakoze mugiye ibihe byiza mpore imana abane namwe Thank you.